Yego nyagasani. Uri gukora iki hano? Ndi kwitegereza bimwe mu biremwa waremye nyagasani. Ni byiza kandi warakoze. Urakoze ahubwo narindi gutekereza ko twaremye ikindi kiremwa ari cyo muntu akajya agenga ibiri ku isi byose kandi tukamurema mu ishusho yacu. Nyagasani nta kibazo twabikora. Aha ni he ndi? Muhungu, ninjye nyagasani Imana. Uyu ni umuhungu wanjye Yesu Kristo. Ndakuremye ngo wabe ububasha bwo kuyobora isi ndetse n'ibiyiriho byose. Ushatse kuvuga ko ibiri ku isi byose n'ibyo muri Edeni byose ari ibyanyu? Yego, koko ibyo uvuze ni ukuri. Nyagasani, ahubwo reka tumuhe izina. Reka tumuhe izina. Ugiye kwitwa Adamu, uyobora ibiri mu isi hose, gusa ubujijwe ikintu kimwe cyo kurya urubuto ruri hagati muri Edeni. Yego nyagasani, ndabyumva kandi nzabikurikiza. Satani we, nakwihanangirije kenshi ku biremwa byawe, ariko warinangiriye. Na Adamu, nakwihanangirije kwegera umwanzi Sekibi. None yarakwegereye utamubona. Satani we, ganyuma na nyuma mwe wanangirije ku biremwa byanjye.